gusobanukirwa n'amateka yacu, kuko utazi yava ntamenye yajya. Bakunzi b'urubuga Amateka Yacu TV, mwiriho neza, muri kumwe na Manatari. Sobanukirwa n'amateka y'Abasinga, kuko utazi yava ntamenye yajya. George Victor Sandrali wabaye rezida w'u Rwanda guhera tariki ya 4 Kanama 1945 kugeza kuri tariki ya 19 Werurwe 1947, niwe wabanje kwigisha amateka abana b'Abanyarwanda bigaga Astrida. Mu gitabo yise Cours de droit coutumier, yigishirizagamo amateka y'u Rwanda, avuga ko Abasinga ari abanyabutaka. Yaba Sandrali n'abandi banditsi babera avuga ko Abatutsi baje mu Rwanda mu kinyejana cya 15 bavuye muri Ethiopia. Bakavuga ko Abatutsi basanze mu Rwanda harimo umuzigaba ngo witwaga Kabeja. Ariko amateka nyakuri atubwira ko Kabeja ari Umusinga atari umuzigaba. Abera mu guhimba ko hari abazigaba n'Abasinga ngo babasangwa butaka, bari bafite impamvu, kuko nk'uko twagiye tubibabwira ntabwo Kabeja yari umuzigaba. Bifuzaga kubona umusangwa butaka Umututsi yasanze mu Rwanda, noneho akamunyaga utwe, yaba ubutaka bwe ndetse n'inka ze. Ntabwo Kabeja yari umuzigaba, kuko abazigaba bakomoka kwa Kazigaba ka Nyirabucyaba, Kabeja akaba ari sekuru wa Nyirabucyaba. Aya mateka yo kubeshya ko Kabeja yari umuzigaba, Abasinga bakaba abasangwa butaka, niho amateka yo gusenya u Rwanda yatangiriye. Abandi basangwa butaka ba gatatu bavugwa n'abera ngo n'Abagesera, muzasanga nabo batarabayeho mbere ya Sabizeze. Tuzabivuga tugeze ku mateka yabo. Hari n'abavuga ko aba banda nabo ngo ari abasangwa butaka, ngo bageze mu Rwanda mbere ya Sabizeze. Muri ibi bibone ko na Rurenge yari Umusinga. Abera bafashe Kabeja bamuhindura umuzigaba, bafata Rurenge bamugira Umusinga, kandi bombi bari Abasinga. Hari inyungu bari babifitemo? Babikoze bashaka kubona abo bazahanganisha n'Abanyiginya. George Sandrali akavuga ko umusangwa butaka yumvise ijwi ry'Imana rimubwira gukubita inkoni hasi, ngo umusangwa butaka aratinya. Noneho umunyabwenge w'Umututsi amwaka ya nkoni ayikubita hasi, inka zivumbukamo. Umututsi atwara atyo inka umusangwa butaka. Abera banditse byinshi bisa n'ibi bya Sandrali. Hari abarengereye mu binyoma byabo bakavuga ko Kabeja na Rurenge bari Abahutu, Sabizeze ubyara Abatutsi akaba yarabasanze mu Rwanda akabanyaga utwabo. Ibi bakomeje kubyigisha Abanyarwanda mu rwego rwo kubumvisha ko atari bamwe. Mu gukomeza kubicengeza mu bwonko bw'Abanyarwanda, hari ababyemeye baranabikoresha mu gusenya ubumwe bw'Abanyarwanda. Mureke tuve kuri ibi binyoma, abera badutamitse twiganirire amateka yacu nyakuri, n'abana bacu bazakure bazi abo ari bo neza. Mutese Abasinga baba barabayeho mbere ya Sabizeze koko? Padiri Alexis Kagame n'abandi banditsi babera bahimbye Sabizeze izina ry'abafashaga kubona uwo bazahanganisha n'abasangwa butaka. Bamwise Kigwa kugira ngo bisobanure neza aho yaturutse. Noneho isi bamwita Nkuba bise umwami wo mu ijuru. Ibi babikoze kugira ngo bigaragare ko koko yavuye mu ijuru. Kandi si byo, isi wa Sabizeze ntiyitwaga Nkuba, ahubwo yitwaga Sabiyogera, nk'uko twabivuze akaba yaraturutse i Bungiringeri muri Tanzania.
mu gitabo cya Cyprien Rugamba cyitwa Ngucire Umugani, Cyprien Rugamba yanditsemo imigani ine ivuga aho Sabizeze yaturutse, ariho iruhabwa ruguru ni muri Tanzania, ariho twe twita Ibungerengere. Sabizeze aza mu Rwanda Kabeja na Rurenge, abera bise abasangwa butaka bari batarabaho. Kabeja na Rurenge babayeho mu bihe bya Gihanga, kandi hagati ya Mututsi na Gihanga hari ibisekuru icyenda byose. Hari ikijuru cya Sabizeze wazanye na Mututsi mu Rwanda, kijuru akaba wa Kobo, Kobo akaba wa Merano, Merano akaba wa Randa, Randa akaba wa Gisa, Gisa akaba wa Kizira, Kizira akaba wa Kazi, Kazi akaba ari se wa Gihanga. Murumva neza ko Kabeja na Rurenge batari mu Rwanda mbere ya Sabizeze byasabiyogera. Mu bihe bya Kabeja uzwi mu mateka ya Uganda nka Kambeja, hariho imiryango ibiri izwi. Hari umuryango wa Kazi ka Muntu, Kazi akaba nawe ariwe muri Uganda bita Kazora, naho Muntu akaba nawe muri Uganda bamwita Kintu. Umuryango wa kabiri wari wa Gahutu, ariwe ubyara Abasinga. Muri ibi bihe mu Mazinga habayeho ibyago byinshi nk'ibyo twakwita tsunami y'uyu munsi, bikaba byaratumye abari batuye mu Mazinga bahimuka. Ubwo nibwo abakomoka kuri Muntu benshi bavuye mu Mazinga bajya aho tuzi uyu munsi nka Uganda, niho twumva bamwita Kintu watangije ubwami bwa Buganda. Abandi bana ba Gahutu bimukira mu Majyaruguru ya Uganda. Muri aba bana niho harimo uwaje kubyara Abagahe. Bene Gahutu basigaye mu Rwanda bakaba abenshi bari i Rurenge, bakaba abene Rurenge. Abasinga rero bose bagakomora ibisekuru byabo kuri Gasinga ka Gahutu, Gahutu akaba wa Serwega kwa Mututsi. Abasinga nabo badusigiye Abagabekazi batari bake. Abagabekazi bakomoka ku Basinga barimo nk'aba bakurikira: harimo Nyamususa umugore wa Gihanga, Nyamususa akaba ari umukobwa wa Jeni rya Rurenge, Rurenge akaba wa Kabeja, Kabeja akaba wa Gasinga, Gasinga akaba wa Gahutu, Gahutu akaba wa Serwega, Serwega rwa Mututsi. Harimo Nyamata wari nyina wa Musindi, Nyamata akaba wa Gahuriro, Gahuriro akaba wa Jeni, Jeni akaba wa Rurenge, Rurenge rwa Kabeja, Kabeja ka Gasinga, Gasinga ka Gahutu, Gahutu wa Serwega, Serwega rwa Mututsi. Harimo na Nyinashoza wari nyina wa Nyarume, Nyinashoza akaba yari wa Muzora, Muzora wa Gahuriro, Gahuriro ka Jeni, Jeni rya Rurenge, Rurenge wa Kabeja, Kabeja ka Gasinga, Gasinga ka Gahutu, Gahutu ka Serwega, Serwega rwa Mututsi. Hakaba Nyakanga wari nyina wa Ruganzu Ndori. Nyakanga akaba umukobwa wa Nyebuga, Nyebuga akaba wa Tema, Tema akaba wa Rima, Rima rya Bare, Bare wa Gongo, Gongo wa Muzora, Muzora wa Gahuriro, Gahuriro ka Jeni, Jeni rya Rurenge, Rurenge wa Kabeja, Kabeja ka Gasinga, Gasinga wa Gahutu, Gahutu wa Serwega, Serwega rwa Mututsi. Uyu akaba ariwe mugabekazi w'Abasinga wa nyuma, kuko mbere y'uko Ruganzu Bwimba ajya kurwana i Gisaka akanagwayo, yasize avuze ko nta mwami uzongera kurongora umukobwa wa Musingakazi. Dore amazu twashoboye kumenya y'Abasinga: hari Abarenge bo kwa Rurenge, hari Abacumbi bo kwa Macumbi, hari Abanukamishyo bo kwa Runukamishyo, hari Abasita bo kwa Musita, hakaba Abagahe bo kwa Kagahe, hakaba Abahabwa bo kwa Muhabwa, hakaba Abasinga b'Abasuti, hakaba n'Abagwabiro bakomoka kuri Macumu, ndetse n'Abayovu ngo bahanze Kiyovu tuzi yo muri Kigali. Hashobora kuba hari abandi Basinga tutabashije kumenya, kuko dusanga uru rutonde twagiye dukura mu bitabo bitandukanye ari rutoya. Hari ikintu gikomeye Abasinga basize mu mateka tutarangiza iyi nkuru tutavuzeho. Icyo kintu kikaba ubuhanga bwabo. Ubuhanga bw'Abasinga bwari bwinshi cyane, ariko hano turavuga kuri Gahuriro bise Kibariro, icyo tamakara cy'ubuhanga. Gahuriro akaba yari umugabo wabayeho mu bihe bya Gihanga, akaba ari we wigishije Abanyarwanda ibijyanye no kubara.
ari nayo mpamvu abanyarwanda bamwise kibariro cya myaka na bihe icyo tamakara kibuhanga gahuriro akaba ari imfura ya Jeanne rya Rurenge abanditsi banditse kuri kibariro bamuhinduye umupfumu ngo yaraguriye igihanga iby'imyaka n'ibihe ntabwo kibariro yari umupfumu ahubwo yitwaga gahuriro akaba na siwa nyamata umugore wa gahima ibintu gahuriro yasize yigishije abanyarwanda ntaho bihuriye no kuragura byaturutse ku buhanga yari afite yasobanuye igihe amatungo amara mu nda ngo abone kuvuka asobanura ibihe abana bamara mu nda z'ababyeyi babo ngo babone kuvuka asobanura ibihe imyaka imara mu butaka ikabona kubona izuba mwari muzi yuko abanyarwanda bagiraga icyumweru mbere yuko kiliziya iza ikatwigisha gusenga ku cyumweru nkuko twabibwiwe n'umusaza Faustin Rutajuga twasanze iwe i Nyanza mu Rwanda bagiraga icyumweru cy'abanyarwanda kikaba cyarabaga kwa gatanu ntabwo icyumweru cy'abanyarwanda cyagiraga iminsi itanu ahubwo cyageraga iminsi irindwi mu rwego rwo gupfobya ubwenge bw'abanyarwanda George Sandrali yavuze ko abanyarwanda bari bafite ubwenge rudimentaire kwa bundi bwo hasi cyane mu bijyanye no kubara iminsi naho Regis Kagame akavuga ko icyumweru cy'abanyarwanda cyageraga iminsi itanu ikaza kuba iminsi irindwi mu gihe cy'umwami Yuhi Gahindiro nyamara ubusobanuro batanga ugasanga butuzuye abanyarwanda batangiye kubara iminsi y'icyumweru ku bwa gihanga babyigishijwe na gahuriro bakaba baragiraga icyumweru cyabo ku wa gatanu nta muntu wakoraga ku wa gatanu niho baca umugani ngo wica icyumweru inkuba ikaribika mu nda iminsi twasigiwe na gahuriro yari ku wa mbere ari wo wa gatandatu w'uyu munsi ukaba umunsi wo gukenura inka ku wa kabiri wari ku cyumweru cy'ubu ukaba umunsi wo guterekera abakurambere kwa gatatu ari wo wa mbere w'ubu ukaba umunsi wo guca imanza kwa kane ari wo wa kabiri w'ubu ukaba umunsi w'imikino kwa gatanu ari wo wa gatatu w'ubu wabaga ari umunsi wo kwerera Imana uyu munsi nta murimo wakorwaga mbese wari nk'isabato y'abayisraheli kwa gatandatu ari wo wa kane w'ubu ukaba umunsi wo kuganira na rubanda naho kwa karindwi ari wa gatanu w'ubu ukaba umunsi wo kwirirwana n'abagabekazi dore amezi twasigiwe na gahuriro nayo yaratandukanye nayo umwaka w'u Rwanda watangiraga muri Nzeri ukarangira muri Kanama imfura y'amezi yari Nzeri ukwakira kwakiraga imyaka kukaba ukwa kabiri ugushyingo gushyingura imyaka kukaba ukwa gatatu ukuboza kuboza imyaka kukaba ukwa kane mutarama ukwezi kw'ibitaramo kukaba ukwa gatanu gashyantare gashyana n'imvura kukaba ukwa gatandatu werurwe wera masaka kukaba ukwa karindwi mata ukwezi kw'amata kukaba ukwa munani gicurasi ukwezi kw'umuganura kukaba ukwa cyenda kamena kamena masaka kukaba ukwa cumi nyakanga gakanga inka kukaba ukwezi kwa cumi na kumwe kanama itumbya ibihu ikaba ukwezi kwa cumi n'abiri ngibyo ibyo yigishije abanyarwanda mu bihe bya gihanga ibi abanyarwanda babyigishijwe kugira ngo bakore be kuzagira ibibazo by'inzara kubera kubura amata n'imyaka reka mu kiganiro cyacu cy'ubutaha tuzahe n'abategarugori ijambo tuzabone kugaruka ku mateka y'amoko aho tuzavuga ku mateka y'abagesera ikiganiro cyacu cy'ubutaha kizaba kivuga kiti umutegarugori mu mizi y'u Rwanda mugire ibihe byiza mwari kumwe na Amani ataha sobanukirwa n'amateka yacu kuko utazi yava ntamenye yajya.